Kuba wakora ibiti bikomisiyoneri wagira Abanyenza mwese. Neza. Ahubwo se man, ubu ngubu ngeze ahangaha ariko byacanze nyine, ndi gushaka ahantu nabona iki. Urashaka igiki? Ikibanza. Ntabwo bamenya ko uri kuvugana na komisiyoneri. Ni komisiyoneri. Ibibanza biri hano munsi byose ni ibyanjye. N'iki ni ikibanza? Yewe n'iriya nzu bakodesha hariya nawe ni iyanjye. Yewe n'aha duhagaze nawe ni ahanjye. Ahubwo ushaka ikingana gute? Ushaka igituye hehe? Ku muhanda, mu cyaro, hehe? Njye ndashaka igituye ku muhanda, nawe urabyumva. Ku muhanda. Ese ufite gahunda? Gahunda yo ndayifite, ahubwo wowe ufite gahunda? Ufite gahunda. Meze mute? Ese muri kuvuga kubiki? Nari ndi kuvuga ko komisiyoneri washakira ikibanza. Ikibanza? Ibibanza birahari. Nose uyu niwe ugiye gushakira ikibanza, nta n'ipantaro agira. Ahubwo se mwawe ndebera inkweto bahagaze uko kweli iyo nyusi. Aka gakweto ni ak'akazi. Sigize ngo ntabwo ari ibyo gushyingwamo abantu, ni ikibanza cyo guturamo. Nanjye ni komisiyoneri wa danje wa danje. Ikibanza kijyamo etaje, kadesitara, cyangwa se ushaka akazu k'amazi amwe? Ata niba ufite gahunda nyine u Rwanda mwaza nkakwereka. Genda ujye kunyereka. Ntose njye murangote. Ese wagira ngo gute mara nshaka? Ntago wamujyana. Wowe urampa icyangahe? Njyewe ndaguha iki cy'ibihumbi 5 miliyoni we. Ikibihumbi miliyoni? Ibihumbi Ibihumbi miliyoni? 5 miliyoni we. Ikibanza cya miliyoni Ndashaka icya miliyoni. nicyo gushyinguramo umuntu. Yo gushyingura? Oya, njyewe mfite ikibanza cyo kubakamo etaje. Ese Wowe etaje urampa yajya mu kibanza icyangahe? cya Rati urampa icyangahe? Wowe birateye gushaka kubakamo iki? Dushaka kubakamo kadesitara. Kadesitara 5 miliyoni, ikibanza kiri ku muhanda. Mbese ubwo nyine ntabwo wakira? Turavugana nabi. Oya, ntago wamujyana, ntari bireka nkatura. Nawe utajyana inkweto. Ugiye kumuha 4 miliyoni. Ndamuha miliyoni. 1 miliyoni. Aho se nkawe? Wenda nge 395,000 ntari bijya nicyo. Ezana 300. Ntago wamujyana, ntago wamujyana. 300. Ndakiguha, Mubanze mwumvikane, ntari mubanze mwumvikane, muze duhite tubihuza. 300 neza. 300, 300. 300. Twigendere. Njyewe gifite icyangombwa cy'ubutaka, 300. Kirabaruye, nagikoreye ku Tubayeho twigendere. Mwabanje kubyumvikanaho nyine. Kanye ntabwo umukiriya ntabwo yakunjyana, kandi umukiriya ni umwami, mba ngomba kumutwara neza. Nyine Ahubwo se ikintu ibyangombwa, ibiciro Muri mu biki? Ni ibintu nyine ubona. We nta nubwo. Ikibanza urashaka icyangahe? Ndashaka nk'icya miliyoni nibura. Ufite icyubatse, urama 1 miliyoni yonyine nzajyana Mbese ariko mani ku Banza cyanjye. umbwire, banza umbwire neza. Nzajyana nakujya, oya, nzajyana na Wowe ugatureba nawe. Wowe ufite ibibanza bitubatse, sibyo? Oya, nanjye banza. Ndabizi ko ukatirimba, Ikibanza ariko Akira icyangombwa yewe, akira icyangombwa cy'ubutaka yewe. Ariko kumpa icyangombwa cy'ubutaka, ndashaka kubanza ngo menye. Turavugana, turavugana. Mufite ibibanza bitubatse, njye mfite icyubatse. Urashaka iki? Ndashaka cya miliyoni. 1 miliyoni, njye kiranubatse, tugende, kiri ku muhanda, kiri ku muhanda, twigendere. Ntabwo. Ko ntuzi mugendere se? Turakugabana amazi. Twigendere, wowe twara akaguru, nanjye ntwara akandi. Mbese mugiye kungabana? Byose. Bitewe mani ubwo bwawe. Kanjye nta mpamvu yo kujyana n'umukiriya mwana. Ibibanza byarabuze, umwanya wa pasita watsapu. Bafite ibibanza byiza. Oya, uri kugwa se mani? Abasizi nk'aba ngaba, twikomereze ibyacu. Mabere ya nyoko, banza uhagarara aho mubwire. Ariko ubwo uzi inzara afite y'amafaranga, nabuze ikibanza ngo umuntu ukingurira ndabifite. None wowe uri kwirirwa Mbese usakuza. ufite icyanga he se? Njyewe Mani, iryo urekana. Njyewe ese uyu urashaka ikibanza? Ikibanza wumva ariko. Ariko Imana ikunda pasiteri watse, abandi barabeshya. Uzi ibibanza Ubundi byiwe. umva rata. Ufite ikibanza kimeze gute se rata? Banza umbwire. Njyewe rata, atari ibintu byo kwirirwa ubeshya umukiriya ngo akugurire. Mfite ikibanza wagishyiraho sitade, mfite ikibanza wakubakaho ivuriro, mfite ikibanza waparikaho indege rata. Noneho ufite n'ikibanza kijyaho tuwarete. Asema. Noneho ibureka rata, uyu mukomisiyoneri ndamuzi, uyu aranashaje. Buriya papa yamuguriye ikibanza, ariko mubwiye ko inzu yubatseho Aba ngaba baba bafite rate. Uzi ikibanza uyu nguyu afite? Harimo za mbeba zifite umutwe ungana nk'uyu nguyu we. Dore naho zamurumye bakenewe. Twikomereze, twikomereze, twikomereze. Rata, buriya ku muntu utagira amatungo n'imbeba iba ari itungo. Ahubwo itonde mwibwirire rata, njye afite ikibanza 300,000, ndakiguha ku buryo washyiraho na sitade mani, 300. Yonyine? Yonyine. Harimo imbeba n'izikurya. Yo brother. Ariko noneho naje guhinduka bro, nta kibazo ngira kiguhe. Bya bigoyi ibintu mwabimuke. Bureka. Genda kuba n'amafaranga ahubwo. Ndabona mushiki cyawe. Twigendere. No kucyubaka. Mani, ndagutiza n'umugore wanjye, ndagutiza n'umugore wanjye. Umva, njye ikibanza agiye gutwara, ngiye kuguha ikibanza, ndaguha mushiki wanjye bugereke na mama. Oya, shyira na Remera. Gukora ibiti bikomisiyoneri wagira byaramujyanye. Mani, si yabiteye. No, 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 no.